Mutesi Aime Prudentienne, amazina akoresha ku mbuga nkoranyambaga yitwa Pastor Mutesi, aho yahaye uyu muryango sheke idasinye. Kugira ngo ahereze sheke idasinye uyu muryango, ni umwana TV1 yamukoresheje ikiganiro, babona ukuntu umwana babaye cyane. Umwana yari afite agahinda, mama we yari amaze kwitaba Imana. Uyu mwana TV1 iza kujya kumusura, bashyiraho nimero, niho twabonye Urugendo TV. Urukoreshwa na Nepo muramuzi ku Rugendo TV, CEO wa Urugendo TV Nepo, nawe yagiye kumukoresha, bagashyiraho nimero, ubundi bakazaza kujyana n'itsinda rya Pastor Mutesi ngo rigiye kumufasha. Twese twarabibonye turishima, aho ikiganiro cyanyuze ku Rugendo TV, abantu bakavuga ati Pastor Mutesi God bless you, ahubwo baratanze sheke idasinye. Ibi byose kugira ngo bijye ahagaragara, n'uyu mugabo nashyizeho agafresh muri kubona wabitangarije TV1, aho uyu mugabo yavuze yuko yagiye bikuza amafaranga kuri sheke bari bamuhaye, dore ko iyi sheke yari kuzarangira tariki 15 z'ukwezi kwa kane uyu mwaka. Aho yagiye kubikuza, yavuye mu karere atuyemo aza mu mujyi wa Kigali. Yaje mu mujyi wa Kigali agera kuri banke, nk'uko yabyitangarije, baramubwira nti se kubera iki baguhaye sheke idasinyiye? Kuko ni icyaha guhereza umuntu sheke idasinye cyangwa itazigamiye. Ibyo byitwa ubujura. Twarabibonye twese uburyo batanze iyi sheke, twarabibonye twese uburyo bakoze ikiganiro n'uyu muryango. Uyu muryango umugabo we yavuze uburyo ari umunyonzi, avuga ubuzima bwe bwose. Uyu mugore bari kumwe n'uwo bashakanye, umugore we amaze kwitaba Imana, donc n'umwana we yajyanaga umwana mutoya ku ishuri, dore ko mama we yari yaritabye Imana. Ubwo rero umugabo yaje gushaka undi mugore wa kabiri. Twese twarabishimye, tuvuga turabona ati Pastor Mutesi rwose ni mwiza, abantu baranabishima, ariko ntabwo twari tuzi yuko byateza ingaru bene aka kageni. Pastor Mutesi ni gute yatanze sheke idazigamiye cyangwa idasinyiye? Kuzigamira ntabwo tubizi, ahubwo ni ukubera iki yatanze sheke itasinyiye. Nk'uko uyu mugabo abyivugira, aravuga yuko kuba yarasinye n'ubwa mbere mu maboko ye hari hamugiyeho sheke, n'ubwa mbere yabonye sheke. Rero yarazindutse ku matike ye, haza mu mujyi wa Kigali, aje kubikuza amafaranga. Akihagera bati iyi ntabwo isinyiye, kuko ntabwo yari abizi, kuko umuturage hari igihe atanabizi akavuga nti ubu ngubu ntabwo yambeshye, dore ko yiyitaga n'umukozi w'Imana. Pastor Mutesi abantu benshi bamuzi yuko ari umukozi w'Imana, ariko rwose byababaje abantu benshi cyane, byababaje imbaga y'abantu benshi cyane. Ni gute umuntu w'umupasiteri atanga sheke idasinyiye? Donc ni umuvuma bari kwikururira. Bamwe mu makomenti nagiye nsoma amakomenti menshi cyane avuga uburyo Pastor Mutesi rwose yariye amafaranga y'abantu, uburyo yariye amafaranga y'abantu kugeza n'iyi saha ngo akiyarya, ariko ubu ngubu byagiye ahagaragara se zongera kuyarya. Niba abadiaspora bohereza amafaranga ntagere ku muntu bafashishije, ibyo ni ikizira, ibyo birahanirwa. Rero Pastor Mutesi ake kashobotse guhereza umuntu sheke, dore ko ntabwo ari umuntu waba utazi ukuntu sheke isinywaho, ntabwo ibyo bibaho, kandi ni umuntu wize. Ubuse tuvuga yuko yibagiwe, ntiyibagiwe. Rero niho amakuru yaje kusakara ajya hanze, abantu bibaza impamvu Pastor Mutesi yatanze sheke idasinyiye. Cyane cyane dore ko na Bosco Empire, abantu bamuzi, Bosco Empire agenda abyivugira, bamwe bakagenda bamutera amabuye, bamwe bakagenda bavuga ati Bosco Empire wowe uvuga amagambo atameshe, uvuga amagambo mabi, ariko aba yabiberetse, aba yabivuze. Nubwo abantu batajya bahereza agaciro k'umuntu amagambo aba yavuze, Bosco Empire aba yabivuze, aba yavuze ati Pastor Mutesi ngenda muzi, ahubwo abantu ntabwo bumva. Rero uyu muryango waje kubitangariza TV10, niho byajya hagaragara, dore n'ikiganiro cyararebwe, ariko Pastor Mutesi abantu bahise bavuga ati ibi ni ibiki bibaye. Ntabwo araza kubitangaza, ariko nta kuntu umuntu yakwibagirwa gusinyira sheke agiye guha umuntu.
ntabwo ibyo bibaho. Ugomba gusinyira icyo ugiye gutanga ukabanza ukanakigenza iki kintu gifite ubuziranenge, nta ngaruka zizantezamo, ntago bizankurikirana, ibintu byinshi ukabanza ukabigenzura. Ariko iyo utanze ikintu nk'iki ngiki cyerekeye mu mafaranga noneho bikaba byagiye no muri social media, arazwi akunda kuvugwa cyane, ni ibintu bihanwa n'amategeko yacu. Reka dutegereze turebe ikizavamo, ariko mbere na mbere mbanze mbaha ikaze mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi. Muba mudukurikira kandi mudukunda, mwiriwe neza banyarwanda banyarwandakazi, aho muherereye muri mu mpande zose z'isi, ndabaramushe ndabasuhuje, amahoro y'Imana abane namwe. Bifurize Nyagasani kugomeza kubana namwe. Niba utameze neza ihanganira ubuzima urimo, wagize ibibazo by'uburwayi se, wagize ibibazo bitakwemerera yuko waba uri kugenda ukora cyane, ndakwifuriza kugira ngo byose bigende neza. Mu buzima bwacu bwa buri munsi dukunda guhura n'ibibazo, tukarwara se, ariko mbere na mbere icya mbere ni Imana, icya kabiri ni ugusenga, icya gatatu ni ukwizera. Iyo ibyo byose ubifite ibintu byose biragenda. Iyo ibyo byose ubifite nta kinanira Yesu, nta kinanira Jesus wacu. Jesus wacu arakora kandi agakora neza. Rero ndakwihanganisha, komeza umere neza. Kandi uyu munsi ni umunsi w'abakozi, abantu bose mwagize ikiruhuko na weekend nziza tugiye kuyinjiramo. Muzagire weekend nziza kandi Imana izaba ibyo mwifuza byose, kandi Imana izabaragire mu byo mukora byose, kuko Imana yacu ni nziza. Ngaye nguko rero iby'ikiganiro cyacu cy'uyu munsi, Pastor Mutesi yatanze sheke idasinyiye ayiha umuryango wari uri mu bibazo bigiye bitandukanye. Donc buriya iyo abantu bagiye gusura umuntu baba bishakira n'amaviews, noneho muri izo social media abantu baba bishakira indamu, ariko izo ndamu muri kubona mwitwaje ngo muri abakozi b'Imana, uri umukozi w'Imana, ukajya gushakiraho umuntu indamu, ibyo ntabwo ari byo. Kora ikintu cyiza giciye mu mucyo, n'Imana ikireba igikunde, n'abantu bagukurikira bakireba bagikunda, apana kwikururira umuvumo. Nk'uyu muryango urababaye, wari ubabaye cyane, uri mu buzima bubi, uri mu nzara, mubihereza sheke idasinyiye. Barayibona kuko twese twarayibonye, tuvuga ati rwose Pastor Mutesi iki ni igikorwa cyiza ukoze, ni icy'ubutwari, uri umubyeyi. Abantu benshi baramushimagije, baravuga ati uri umubyeyi. Ariko si umubyeyi, ni ibi yituye aba bantu. Uyu mubyeyi ni ibi yituye uyu muryango. Uyu muryango rero niho waje kubitagariza TV10, twese tugenda tubona amakuru y'ibya Pastor Mutesi wanyu. Ngaye nguko uko biba byifashe kuri iyi mihanda, reka dutegereze turebe ikizavamo. Ese azayisinyira bagende bayabikuze, ese bazamugaragaza nk'umubyeyi utaritwaye neza? Birasebetse rero ibintu nk'ibyo ngibyo byo kuba noneho uri umukozi w'Imana usebya Imana, biba ari bibi cyane. Ngaye nguko rero mwicaye Imana gukomeza kubana namwe. Mwibuke gukora subscribe, mujye mudushyira mukore subscribe mw'abantu, mukora subscribe ni ingenzi, tuba tuzikeneye. Mujye mudukandiraho kugira ngo tujye tubasha kubana umunsi ku munsi. Ngaye nguko amahoro y'Imana abane namwe kandi murakoze cyane.